n'ubumenyi udafite uburere n'ibintu bigenda buriya iyo ushaka kugira ngo ugire ubumenyi bwubakira ku bwenge cyane kandi ubwenge butubakiye ku burere nabwo ntaho buba bushingiye amakampani cyane reka tuyanenge buriya impamvu inshuro nyinshi ibintu binagenda nabi na nyiraka amakampani babigiramo uruhare rwose reka nkubwiye ukuntu ahantu nigeze kugera ahantu nigeze gukora ahantu nza gukora gutya ugasanga wenda iyo haza kuhakoramo mwene wabo yakabaye amuhemba amafaranga afatika ariko kubera ko atari mwene wabo akaba ati si mwene wacu ariko aje kuwunkorera ibintu bihaye byo kuvuga ngo imirimo yarabuze ngo rero tumuhaye sarayafata ikintu mugomba kwitondera ni kimwe bangira amakampani n'amasosiyete runaka mwige guha agaciro abakozi banyu cyane kuko buriya iyo uhaye umukozi agaciro n'ibyo gukora nabyo biba bifite agaciro reka mvuge nk'urugero rworoshye n'urugero murashobora kuba ari umwubatsi ntiyubaka iyo yanzu agiye kubaka wenda yari ifite garanti y'imyaka hejuru ya 40 n'urugero cyangwa se 30 kuzamura uwo muntu uramuka umuhaye aka kazi ukamuha amafaranga make yakwaka amafaranga akwiriye kugira ngo akubakire wowe ugashaka kumuha make ikintu azagukora ni kimwe akazi ntabwo azakaka kuko yasize umugore n'abana bakeneye kurya kandi n'ejo bakeneye kuzarya icyo gihe we ikintu akora ntabwo asanga gukora akazi ahubwo ka kazi azemera agakore nabi ikintu kizahita kibaho kuba ari ba nyir'ibikorwa niba ari nyir'inzu batavuga turamufuna ntashoboye urumva ikibazo kiri muri sosiyete ari gikomeye cyane biriya bintu rero kuvuga ngo umuntu ntashoboye akazi niba atagashoboye akaba yamwirukanye kare ukaza n'ugashoboye ariko nawe arajyana n'amasaha yatarajyana n'amasaha n'umuryango utaranatakaza n'ibikoresho mu myubakire ariko niba umwizeye ko muha akazi gerageza niba kwata amafaranga gerageza umuha amafaranga akwiriye yego wenda ashobora kubwira amafaranga mu gaciro kanyene byo ariko nawe ushyire ku munzani uvuga ati uyu muntu niba aje kunyubakira n'urugero wenda turafatanya inzu kuyubaka wenda tufate n'urugero ni 500 inzu niba nyizamuye kandi ngiye ntaribana ngiye ngasanga amafaranga akaba yazamura inzu ntakuhemba abakozi naye hagira umusaruro ntwara mu rugo nkajya gutunga urugo gasanga ni miliyoni ngiye nka 500 cyangwa 600 icyo gihe ikintu azakora ntabwo azakubakira neza nk'uko yari kubaka wari kubaha miliyoni icyo gihe kitazi kibaho nta kindi wazakora ibibaye avuga ati niba umufundi byari 7 cyangwa 5 ngiye kubigenza nte ngiye gushaka umufundi ba make ba 3 kugira ngo birangire ba 3 mbahugure ishaka nzana abayende mbahugure ku ishansi bagiye bakora mbahugura bavuga ati hari ahagondamishije hagorora urumva uza n'umuntu umwerekere ko akoma gukora kandi abashoboye basize inyuma nibyo twaganiraga ku bijyanye na biriya bintu byo gushaka gukira gutyo ako kanya bara rero urubyiruko rukunda kubi cyane niba twabyita ko ari umuhamagara niba twabyita ko ari iki ariko jewe buriya mbona urubyiruko no gukunda ibintu byoroshye ubuzima si hari aho bihurira ubuto bwabo busa nk'aho bushoka urubyiruko ahanini buriya akenshi ibintu bitakuvunnye ntuzabitegereho n'umusaruro ntuzategereze umusaruro wabyo ngo wenda ngo bizaba byiza cyane bizagora cyane kugira ngo ugere kuri success ariko n'ubundi ikintu kiriho kizwi yaba abantu benshi bamenye icyo batamenye nuko n'ubundi ikintu kivuna iteka ryose gishobora gutanga umusaruro ariko ikintu kitavunanye anytime gishobora gufailinga uko byagenda kose nta reka dutange nk'ingero hari ukuntu ujya ukunda ukabona nk'umuntu yaje rwose yiruka cyane cyane byadutse nko mu rubyiruko bagenzi
bagenzi bacu n'abagabo bakuze n'abakecuru n'abasaza badatinya kubijya ibi bintu bijyanye na bose gukunda ubuzima bworoshye cyane bigendana n'ibyo byose urumva abakuru n'abatoya barabikunda cyane bitewe n'imikorere y'umuntu bitewe n'uburyo umuntu yabayeho umuntu ashobora guhitamo ubuzima bworoshye ntashaka guhera hasi agashaka guhera hejuru ngo azamukire rimwe kandi ibyo bintu inshuro nyinshi mbibona ku bantu benshi mu buzima bwa buri munsi twiga tugendamo abantu benshi bashaka gukira vuba kandi ibi bintu rwose sinzi kabisa erega ntabwo wakira buriya reka nkubwire wenda birashoboka hari abantu byagiye bibaho bagahita bakira ako kanya urumva batavunitse ariko nkeka ko akenshi ari ibintu biri hereditaire ubona baba bavana mu miryango ariko nabo ni gake cyane nka 0.9%, sibyo? Nta kuntu ushobora kumbwira ngo uravutse usanze papa wawe cyangwa mama wawe ubwo nanze kuvuga so cyangwa nyoko haba hajemo imvugo nyandagazi urumva ugasanga kuri account yawe bajugunyeho miliyoni 50. Izo miliyoni 50 byanze bikunze buriya bakubwira ko ivuka ku babyeyi bafite amafaranga nawe akenshi na kenshi yagira njyewe uriya muntu mbona ntabwo namubara mu bantu bafunda ubuzima ntabwo bafunda ubuzima kuko ubuzima aba yabufondewe kuko usanga n'ubundi ari bya bintu bibane za empire zikomeza kugira gute zikomeza kugenda zikoresha abantu bafite kandi ugasanga mu company ugasanga buri kimwe cyose ugasanga nk'umuntu n'urugero arakora cyane ntatere imbere ugasanga wa muntu wenda wakuriye mu buzima bworoshye ugasanga wenda baramuremeye n'abagize intambwe atera ariko n'ubundi ugasanga yagera tuvuge muri kampani runaka tuvuge wenda ni iya se ni ya mwene wabo ugasanga bubatse ubuzima bworoshye muri ubwo buryo ariko ugasanga wenda n'urugero bamugize umuyobozi w'ikigo runaka cyangwa uruganda runaka urumva niba umugize umuyobozi w'urwo ruganda cyangwa se icyo kigo runaka harimo abazaza bazi gukora ariko badafite priorite yo kuba bajya hejuru ye kandi atari uko ari abaswa cyangwa atari uko badashoboye ariko ahubwo harimo uwo muntu usa nkaho abari hejuru ko atakugumya kuba bahiri hejuru abari hejuru ko yavukiye mu buzima bworoshye ubushobozi yahawe ugasanga n'ubundi ugasanga ingaruka n'ubundi bikomeza kugera kuri community nta kintu bitinda kwigaragaza usanga wenda nk'uruganda nta musaruro ukibona uruganda rujemo abanebwe benshi kuko niba wa muntu atarigeze avunika biragoye kugira ngo wa mukozi azaze akore birenze ibyo boss we amwereka ari nabyo byiza niho ndumva ari kuganisha kandi nanjye niho nashakaga buriya niyo mpamvu iyo ukoreshejwe n'umuntu wigeze guca mu buzima agakorera amafaranga amuvunnye akagera kuri iyo success wumva imeze neza cyane ya miliyoni 50 bityo 100 ubu tuvuze duhere kuri miliyoni 50 turabizi hano baba bafite miliyari 100 magana ngahe ariko twahere kuri miliyoni 50 ndakubwiza ukuri ko uriya muntu rwose wayakoreye akagera kuri aya mafaranga yagiye kugukoresha agakoresha ari seriye akoresha n'abakozi bari seriye ku buryo ntabwo ushobora kuza ngo unenganenge cyangwa se unyatanyate muri company cyangwa se mu bikorwa akazi kapfa gupfa ntabwo byashoboka n'ikindi abantu bagomba kumenya burya iyo umuntu byose ntabipfira buriya uzarebe umuntu wese ushyize mu kigo runaka nta bumenyi na buke afite akakijyamo ari uko gusa ari uko biva ko ugomba kucyicaramo gusa nabyo bisubira inyuma yaba ku gihugu yaba kubakoresha ufite abakozi ni urugero kuko buriya ntekereza ko umuntu wese ushobora kuba yakoreshwa agakoreshwa ariko nawe ubwe atanga umusaruro ugukoresha
ntakwiteho kuko ntekereza ko wa muntu wabonye amafaranga bimworoheye ashobora no kutita kuba akoresha atakita kuba akoresha nawe bikamuviramo ingaruka yo kutita kuri serivisi atanga nawe cyane rwose. Ibyo bintu rero hari igihe umuntu abihuza, niyo mpamvu buriya mu bintu byo gushaka amafaranga burya nawe waba uyafite gerageza nibura ubanze wa muntu ugiye kuyaha ubitekerezaho kenshi banze umurebe ko ashoboye nawe umuhe teste umuhe akarusa ngo jyamo banze umusuzume urebe ko umuntu ibi bintu abirimo. Cyangwa impamvu ubona abantu benshi cyane bafite amakampani yabo cyangwa se industry zabo badakunda gushyira mu bintu wabo cyane. Akenshi na kenshi hari ababyanga akavuga ati njyewe njye gushyiramo mwene wacu njya kumwirukana maze impite ntekereza ku maraso usange nta mwanzuro umufatiye. Niyo mpamvu ujya kuno ukabona uko byagenda kose abantu mufite amakampani mufite industry zanyu niba mushaka ko zitera imbere nimushyiremo abantu bashoboye muye gukoresha ikimenyane wangu murashyiramo bene wanyu n'abandi bose. Yego ntabwo mwene wanyu ushobora kubura akazi pe ndabyumva kuko hari igihe baza bati dore kuko buri muntu abura akazi kandi mwene wacu umeze gutya na gutya umwana w'akakanaka kuko ufite ibikorwa bingana gutya umwana wanjye yarize yararangije abura akazi ubwo se umariye iki pfusha ushyingure. urumva ikintu wenda bagomba kumenya yego ushobora kuba ufite umuvandimwe se cyangwa se mwene wanyu birashoboka ariko nibura gerageza niba umushyize mu kazi mushyira mu kazi katatuma hangirika ibintu byinshi kuko nk'urugero ushobora kuza ugafata wenda nk'ikigo runaka ugashyiramo mwene wanyu wenda akaba adashoboye wamuhuza n'abo bantu agiye kuyobora ugasanga ntibazashobokana kandi kudashobokana kwabo bishobora kumuviramo ingaruka y'uko ba bakozi batanga umusaruro muke ugasanga nyiri ikigo runaka arahombye imisoro ku gihugu nayo ibaye mike ugasanga nawe abaye umutwaro muri community cyane rwose bitewe no kuba yakoreshejwe ubundi hari igihe umuntu akoreshwa ahantu atakomeye gukoreshwa. Tuvugisha ukuri nk'abantu ni gute umuntu ashobora kuba yarize amashanyarazi ukababwira ngo ajye gukora muri banki? Icyo ni ikibazo. Tuvugisha ukuri ibyo bintu kuko byajyanye ngo ritutaravo umuntu wese akora ibibonetse byose tutaravuze ntabwo aba ni ingaruka zikomeye cyane wenda abantu benshi wenda badukurikirana bagerageza nabo batange komenti cyangwa ikintu bavuga kuri iki kintu turimo turavuga ni ikintu gikomeye cyane. Abantu benshi barabyumva gutya ariko hari n'aho benshi babizi ariko ibi bintu ni ikibazo gikomeye. Gusa tunabagira inama iyo ufite ibintu ukora cyangwa se ufite ibintu bizwi ukora mu gihugu bishobora kuba byaha abaturage barenze 100 akazi, gerageza utange akazi ukurikije ubushobozi na capacity nyine buri kimwe cyose ugikurikije wirengagiza ibintu bijyanye n'icyene wabo n'ubuzima bwawe waratanze kugira ngo ukere ibyo bintu. Iyo ushaka ko biramba shyiramo abantu bashoboye bazaguha umusaruro. Naho ibyo kuvuga ngo mwene wanyu wamufasha mu bundi buryo wamufasha mu bundi buryo ukamuremera wenda nk'akantu yakora rega burya ubone nako byakabaye binagenda burya kugira ngo ufate umuntu mushyire mu kigo runaka ngo ni mwene wanyu ahubwo wagafashe amafaranga make ukayamuhereza ukamwesera ukareba ko uwo muntu nibura muri make namuhaye yitwaye mati. Rega burya nta muntu ushobora kuyobora kampani ikomeye atabanje guhera hasi ngo abanze bamenye ibintu bikorwa bite. Ntabwo bishoboka. Buriya abantu benshi bajya bibeshya cyane. Umuntu ashobora kuba akirangiza amashuri buriya ukuntu tukiri mu ishuri ukuntu twajyaga guhita turimo turiga tukavuga ati atari kuzi imirimo gute abantu bavanga imirimo yaburiye hanze ukavuga ati njyewe indangiza njyewe nzabona akazi hanze kandi akazi ndabizi kazaboneka
ukavuga ati ntabwo byumva neza ati njyewe gutya na gutya na gutya ugasanga harimo ibintu avuga arimo avuga ko yicaye ku ntebe y'ishuri ariko iyo ugeze hanze uhita ubona ko ibyo yatekerezaga bihabanye bivuze ngo rero gufata umuntu ukamushyira mu kazi gakomeye nk'ako nta hantu na hamwe yakoze isuzuma cyangwa se reka tubyise stage utabanje gukora ka stage gatoya batarimo kwiyumva kimwe ariko nayo buriya stage buriya cyane cyane iyo bigeze mu bintu bijyanye no kuyobora abantu benshi ntabwo stage bihagije gusa n'imitekerereze n'imyumvire ibigomba kugendana yose kuko buriya ushobora kuba uyoboye abantu serivisi yo kubayobora ukora ikaba igenda neza ariko byajya mu gutanga uburyo bw'umusaruro kuri nyir'ikigo ugasanga hano habayemo ikibazo cyangwa se ugasanga kuri nyir'ikigo bimeze neza ariko konegisiyo n'abo bantu mukorana ugasanga ntimwumvikana ubu mutumvikana n'ubundi ko byagenda kose ya netiwaka ibuza hagati y'abakozi n'abakoreshwa uko byagenda kose birangiye umusaruro ubuze ikigo kirahombye bose umusaruro yabiteze arawubuze kandi ukwezi gushira azabahemba uko byagenda kose ntabwo yababwira yuko ntabwo ushobora kuvuga ngo idare byo mwakoze ntabwo byahombye ntabwo mbahemba gusa tubagira inama mwabashefu w'amakampani mwe nimujya kwangaja cyangwa se mugiye gushyiramo abantu mu byo mwavunikiye byanyu yaba kampani cyangwa se uruganda muzajye muha abantu akazi mutagendeye ku marangamutima ayo ari yose nibwo bizaba byiza cyane kuko iby'icyene wabo turabizi twese ujya kumwirukana bikanga amarangamutima akaza usanga yakoze ibintu bitajyanye ukavuga gusa mu muryango nzabwira ko byagenze gute nta kundi kuntu wamufasha mu bundi buryo yiba ashoboye sava najye mu kazi ariko niba adashoboye ari ugusunika hari serivisi azica z'abantu bakagombye kuza bafata aho ngaho azica kubera ko ari mwene wawe hari ibintu atazaba ashoboye kuba yatanga nyine nk'uko tubivuga gutyo nawe ubwawe ntabwo uzajya umubwira amakosa yakoze uzajya ugenda ukomeza ugenda ukora ntamukoraho bakavuga ngo ntamwirukanye maze gukira ndiratangira ati ntiteranye n'umuryango zana abantu mutagira icyo mupfana niba uzanafata imyanzuro nta kibazo ufite kandi bakaza bari na seriye we uzajya ukora avuga ko atari se atari nyina ari akazi azi ko neza yitwara nabi karita ruje azahita acaho karita y'umutuku azahita yibona imusezerera naho ni nuko nguko naho ibindi byo rwose byo kuvuga ngo ufashe umuntu ngo hano mushiki wanjye ngo amaze imyaka 7 ngo arangije ngo yabuze akazi shakisha uburyo umufasha kubona akazi mu buryo yigiye yiba ari igihe nyine ushaka kuba yarabuze akazi wenda akazi agashoboye ariko ari indiscipline nabyo birashoboka hari igihe ufite kuba bavuga ko iyo ufite ubwenge bwinshi cyane butagira ubwenge bwinshi butagira nta kintu wamaze ubwenge bwinshi butagira uburere ntacyo bumaze icyiza ni ukugira ubumenyi bushingiye ku burere cyane rwose kuko nibwo umenya ko witwara imbere y'abantu umenya uko ukora akazi kakajya ku murongo ariko ibyo byose iyo utafite uburere ntugire n'ubumenyi byose biragendana habuzemo kimwe iyo habuzemo kimwe birapfa ariko byapfuye ariko buriya hari igihe umuntu yigira uburere ikinyabupfura burasa icyo burere byose si kimwe hari igihe umuntu agira uburere pe akagenda akaba yakomanga kwa perezida bakamukingura cyane bitewe n'ukuntu aje n'ukuntu yitwaye ufite ubumenyi atakomanga bitewe n'ukuntu ameze reka buriya no mu maso bigaragara uri uko umuntu aje yitwaye ikiremwa umenya ko uyu muntu arasobanutse cyangwa ntasobanutse ikiremwa muntu aho kiva kikagera wakagombye gutuza ugacisha make yiba abantu nyamwinshi rubanda nyamwinshi urukunda umuntu ugira ikinyabupfura utuje ugerageza kuba yakora ibintu biri ku murongo ariko birimo n'ikinyabupfura ntabwo tuvuze ngo ugire uburere utagira ubumenyi urumva ari nako bigira byombi ariko wagombye kubigira byombi kandi ntiwanajyana n'ubumenyi udafite uburere n'ibintu bigendana kuko buriya iyo ushaka kugira ngo ugire ubumenyi bwubakira ku bwenge
cyane rwose kandi ubwenge butubakiye ku burere nabwo ntaho buba bushingiye. Ntaho ubwo ngubwo burakwicisha cyane. Burakwicisha ntutinda mu kibuga. Ntabwo ushobora gutinda mu kibuga ntibinabaho cyane. Naho ibyo ngibyo twavugaga rwose buriya Bruno, ibintu bijyanye n'amakampani na za industries zikoresha abantu muri ubu buryo bagabanye, uretse ko hari imenya bimaze gucika. Biragenda byoroha, bimaze gucika cyane, ntabwo bagishyiramo bene wabo. Gusa wenda biracyariho. Wenda ikintu nanone ngenga ku makampani, amakampani cyane cyane reka tuyanenge. Buriya impamvu inshuro nyinshi ibintu binagenda nabi, n'abanyira amakampani babigiramo uruhare. Rwose reka nkubwiye ukuntu ahantu nigeze kugera, ahantu nigeze gukora, ahantu nza gukora gutya, ugasanga wenda iyo haza kuhakoramo mwene wabo yakabaye amuhemba amafaranga afatika, ariko kubera ko atari mwene wabo akaba ati si mwene wacu ariko aje kuwunkorera. Ibintu bihaye byo kuvuga ngo imirimo yarabuze ngo rero tumuhaye isura yafata, ikintu mugomba kwitondera ni kimwe, bangira amakampani n'amasosiyete runaka, mwige guha agaciro abakozi banyu cyane, kuko buriya iyo uhaye umukozi agaciro n'ibyo gukora nabyo biba bifite agaciro. Reka mvuge nk'urugero rworoshye, n'urugero murashobora kuba ari umwubatsi ntiyubaka, iyo yanzu agiye kubaka wenda yari ifite garanti y'imyaka hejuru ya 40 n'urugero cyangwa se 30 kuzamura. Uwo muntu uramuka umuhaye aka kazi ukamuha amafaranga make, yakwaka amafaranga akwiriye kugira ngo akubakire, wowe ugashaka kumuha make, ikintu azagukora ni kimwe, akazi ntabwo azakaka kuko yasize umugore n'abana bakeneye kurya kandi n'ejo bakeneye kuzarya. Icyo gihe we ikintu akora ntabwo asanga gukora akazi, ahubwo ka kazi azemera agakore nabi. Ikintu kizahita kibaho kuba ari ba nyir'ibikorwa, niba ari nyir'inzu batavuga turamufana ntashoboye. Urumva ikibazo kiri muri sosiyete ari gikomeye cyane. Biriya bintu byo kuvuga ngo umuntu ntashoboye akazi, niba atagashoboye akaba yamwirukanye kare ukaza n'ugashoboye, ariko nawe arajyana n'amasaha yatarajyana n'amasaha n'umuryango utaranatakaza n'ibikoresho mu myubakire. Ariko niba umwizeye ukamuha akazi, gerageza niba kwata amafaranga, gerageza umuha amafaranga akwiriye. Yego wenda ashobora kubwira amafaranga mugacirikanya n'ibyo, ariko nawe ushyire ku munzani uvuga ati uyu muntu niba aje kunyubakira, n'urugero turafata inzu kuyubaka, wenda tufate n'urugero ni 500, inzu niba nyizamuye kandi ngiye ntari banange nkasanga amafaranga akaba yazamura inzu, nkakuhemba abakozi naye hagira umusaruro ntwara mu rugo, nkajya gutunga urugo, gasanga ni miliyoni, ngiye nka 500 cyangwa 600. Icyo gihe ikintu azakora ntabwo azakubakira neza nk'uko yari kubaka wari kumuha miliyoni. Icyo gihe kibaho nta kindi wazakora ibibaye. Avuga ati niba umufundi byari 7 cyangwa 5, ngiye kubigenza nte, ngiye gushaka umufundi ba make ba 3 kugira ngo birangire, ba 3 mbahugure, ishaka nzana abayendi mbahugure ku ishansi, bagiye bakora mbahugura, bavuga ati hari ahagondamishije hagorora. Urumva uza n'umuntu umwerekera uko akoma gukora kandi abashoboye basize inyuma, cyakene wabo cyo kutagira agaciro ugukorera. Kuko wa muntu, ikindi kintu abantu benshi batajya bamenya, uriya wa muntu ugukorera ikintu abantu benshi batamenye kandi bagomba kumenya uwo munsi mba batari banakizi. Tufate n'urugero, niba dafata ku rugero umufundi n'urugero arimo arubaka, wa mufundi uhaye amafaranga make akayatwara akagusondeka, cyambere isima wubakishije yahombye, imba itanahombye inzu yawe ntigororotse neza, n'uzaza kwikodesha ntaguha make kuko yanzu yubatse nabi, iragura kandi ikoresho watakaje bingana neza n'ibyigiye ku nzu yubatse neza, uretse ko nawe wamusondetse kuri mendevure. Cya kabiri ugomba kumenya ni kimwe, wa mukozi wawe ukoresha ukamuha amafaranga make, iyo aba ari ubizi neza ko niba uri umucuruzi cyangwa se ukora imirimo runaka, dufate nk'urugero rworoshye rwumvikana, tuvuge afite botike muri quartier,
simahirwa n'abaturage se cyane. Niba mfite iyo boutique muri quartier nkakoresha umufundi nkamuha make wenda iyo nza kumuhemba amafaranga akwiriye yari kuzaza iwanjye akampahira ya mafaranga kunya kangarushya cyane rwose ndaguhembye urahashe wenda incuruza inzoga se cyangwa incuruza ibiribwa runaka araje arampahiye wenda ya mafaranga 5 nakoreye wenda sigiye 2 n'urugero cyangwa se 3 ya mafaranga nzagenda njye kurangura none njye kurangura njye kuyaranguza amafaranga wa muntu nawe njye kurangura nawe nzamuha amafaranga bivuze ngo ya mafaranga asirikira ariko wayatanze iyo utatanze amafaranga ntaga asirikira bivuze ngo niba ngiye ngundira amafaranga dufate nk'urugero rworoshye niba afashe amafaranga nkayaguma sinyarekura ntasirikire sinyamuhahisha nkayibikaho nkayaguma twese twiyagundira gutya nta muvumo izabaho kizahora kize hazatahinduka hazabaho ubukene ukena n'amafaranga yawe n'intene n'ayanjye wawe undi waguha akazi ntawe ntakora bivuze ngo rero abantu twige niba turi abakoresha twige gukoresha umuntu tumuha amafaranga akwiranye n'imvune afite kubera ko aho ngaho nkunganiyeho gatoya urabona twari tukivuga kuri ibyo bintu bijyanye no gukoresha abantu bo mu muryango hafi aho ariko ibintu bikaza bitari karite nk'uko urimo kubivuga buriya wenda turetse ibyo kugira reka duse nk'aho tujya hirya ho gato nk'uko wari ubikoze nawe no gushaka abantu badashoboye nawe yaba atari bene wanyu uzaha makeya bakakubakira ibintu bidafatika ntabwo bitanirikane n'ibyo ni ibi ngibyo n'ubundi urumva rwose ndakubwiza ukuri buriya uzana umukozi w'ibihumbi 2 wakombye kuzana wa 5 kandi uyafite ari uko gusa ushaka kugira ikindi kintu kugira ngo usanga usonera gukoresha nk'uko wabivuze iyo nzu bagiye kukubakira ndakubwiza ukuri buriya abatekinisiye bava bakagira nta mutekinisiye w'injiji ubaho ni kareka umuntu yabasha kuba yakubaka ikintu kikagera hejuru abazi n'ukuntu kugira ngo gikomere bigenda utagira ngo buriya abacu wasatazi ibintu bigikomeza byose ababizi ahubwo wowe ubushobozi watanze nibwo guha ibihaye n'ibyo nk'abashinwa nka bya by'abashinwa bavuga ngo turaguha karite y'agaciro k'amafaranga uzanye ugasanga telefone wenda ni ya 50 ugasanga itandukanye ugasanga byose ubirebesha amaso ukabona byose ngana ni 50 kandi telefone umushinwa wayikoze azi neza ko iyo yaguhaye ari pirate iyo ari original umugabo wadasekeje ngo abashinwa ngo hari ahantu bajya bubaka imihanda urumva noneho ngo urabona ko nibo bakunda kubaka imihanda muri Afurika cyane nayo ntambara bahora barwana buri Amerika nayo hose ekora gushaka kwiharira ubukungu bw'isi yose ngo ntuza abashinwa ngo batana ibijyanye no kubaka ngo imihanda mbese ubwubatsi bwose nubwo abashinwa ku isi hose aho badashobora kujya muri Amerika ariko naho menya hari naho menya wenda naho bajya batsindira amasoko yabo no muri bihugu bindi ariko Afurika buri abasanga nk'abaye gusa barabameza nk'abahiguze rwose na Afurika ngo basa n'abaye reka natwe reka bayifata Afurika buriya abashinwa bara system bakoresha byo bwo economiste no socialiste byose byo muri Aziya bisa nkaho bo ntabwo bakuzana system ya politiciye icyo kuvuga ngo muraje guhangana ngo by'intambara cyangwa ngo amafaranga uzayakoresha gutya ngo gutegeka kuzayakoresha nabo batandukanye n'abakapitaliste bari abanyamerika cyane abanyamerika baraza kuvuga ati ngo hayi miliyoni 500 miliyoni 500 izakora mu burezi ikora hana miliyoni 500 izagenda ikora mu buhinzi hana naho bikoresha bagateka no kubikoresha kandi kanabegaza no kuri muri yakoresha muri no mushinga atandukanye na bari abanyamerika umushinga w'ikintu agukora n'ikimwe araza akavuga ati ukeneye amafaranga angahe cyangwa se nguteye inkunga ya miliyoni 500 ubwo izo miliyoni 500 aguhaye ntabwo utegeka ngo uzabikoresha iki n'iki niwe uzi ikibazo ufite ni nka biriya bakoreye abaganda ariko nyine umushinwa nawe tagete ibiraho muri abashinwa n'abahanga cyane avuga ati uyu muntu nubwo tumuhaye amafaranga ntabwo tuyamuhaye burundu wenda tuyamuhaye kugira ngo duce inzira zo kuzaza kwishakira akazi iwabo wenda avuga ati nkuyeho inyungu tuyamuhaye kugira ngo tumufashe azacuruza ngiye tugarurira ariko umushinga icyo bagamije cyane hanini avuga ati tuyamuhe ituza mu gihugu cye twubaka imihanda
tuzemeza umuhanda amafaranga yo kubaka umuhanda ariko atagita bafite avuga ati imana rero kutwishyura tuzafata ibikorwa remezo by'abanyafurika aribyo barimo gukora ubu ngubu ahubwo baratubona mu bintu ni abahanga cyane niyo mpamvu gukorana n'umushinwa buriya ntuzagire ngo ubundi bupfura bundi baba bafite umushinwa yarababaye kandi azi neza ko sisiteme abanyamerika badutwayemo natwe yatubabaje nawe uvuga ati bororera akavuga ati uko byagenda kose mubaha amafaranga nta mafaranga basubiza inyuma bose buranga ashobora kukubakira umuhanda urumva akakubakira umuhanda bitewe n'amafaranga akavuga ati njyewe uno muhanda nkubakiye uzamara imyaka 80 ukiwugendaho utarongera kugenda uwusubiramo nta gusanasana ariko bitewe n'amafaranga umpaye uyu muhanda ushobora kuzamara imyaka 25 ubwo nyine 25 yishize murongera mukawukora bushya urumva ko materiyo zose n'ibiraro ngo niko yabigenza ku kiraro rwose ibyo ni akazi kawe iyo uzi ko mwatanze amafaranga makeya utazacishaho sikaniya 3 zikurikiranyije ubwo imwe izacaho kuwa mbere indi izacaho mu mwaka utaha yiba ushaka yuko kizarama ariko yiba ushaka ko ikiraro cyawe kizacaho sikaniya buri gihe n'ibindi bintu biremereye cyane urabona nta trainer tugira hano mu Rwanda numva nta trainer ntazo dufite hano imihanda amakamyo n'amabisi manini wenda ibyo gusa twigira nabyo bizana zo mutwa ziremera tugira zonyine gusa ni ukuvuga ngo biriya yiba ushaka yuko bizajya bica ku kiraro cyawe buri gihe tanga amafaranga afatika nizere ko hari ibiraro ngubu n'imihanda ngo bitari byarangiza kwishyura sinzi ibyo bintu by'ibyuma cyane cyane abanyabera mu Rwanda baragerageza kubyinshi n'ibindi bihugu ariko ibihugu byinshi muri Afurika ibikorwa remezo byinshi babubakiye sinzi neza ko bazabasha kubyishyura kuko ngembera hano Uganda hano Entebbe ikibuga cy'indege cyo bundi harimo numva ku kibazo cyabayeho gikomeye kuba barabagurije amafaranga ngo bakivugurure amasezerano bagiranye ntibabashe kuyesa nabyo ni iki kibazo urumva rero kugira ngo ugere ufate ubufungu bw'igihugu ufate amafaranga uyashore mu bintu ariko sinatekereza ko sintekereza ko ikibuga cy'indege amafaranga cyinjiza ni amafaranga menshi ni menshi cyane ntabwo wanatekereza neza ko yaguha amafaranga yo kuvugura ikibuga cy'indege ikibuga cyinjiza amafaranga ngo urebe kwishyura abari abashinwa kuko bari abashinwa ubwabo amafaranga baguhaye nta n'inyungu nyinshi baba bashyize ari ngewe nta n'inyungu bashyiraho ubwo bitekereza ko bari ibihugu byo muri Afurika igihe bahindukira nabo bakirira amafaranga nk'abapolitisiye b'ibihugu bya Afurika akenshi n'utuntu tumeze nk'udufashanyo bakaza bariya reka tutegereje amasoko n'ubundi twayubakira tutayubakira ntacyo bibabwiye ariko ubwo kiriya gihugu cyabishatse ubwo batangiye bafite icyo gitekerezo n'ibiki byose birashoboka ko bashobora kuzakibyaza umusaruro bikatugera ariko ubundi akenshi baba bazi ko nta kintu biba bitubwiye bari bavuga ati n'ubundi iyi manda ndiho irangira ntuzo ntibigize kubivuga Obama aravuga ati hano Afurika itangarije nuko buri perezida wese igiye uyoboye aba ari by'iyo manda ariho iyo imaze kuvaho mbese ibijye undi nasaza atangiye bushyashya amakuru aba arangiye amakuru yakuzinduraga aba arangiye nandazongera atangiye bushyashya gusa babikaze gusa nyine ibi byose bijyana no kuba karite ibi byose biterwa nuko nta murongo abantu baba bafite nta murongo ubufatika bakora ibintu kuko by'ako kanya badakora ibintu birambye twige twiga gukoresha amafaranga twabanje no gukora igerageza mu byo dukora ko gufata amafaranga ukahita uyakoresha gusa biri aho nkunda yafite reka kuyakoresha gusa nta kizami wakoze kujugunya uvuga ati si ikibuga ngo wanda wese iki kibuga kizashoboka kwa ukuntu ushobora kuzana amafaranga kinyerera urabona cyane cyane bikunda kugaragara mu mabanki amabanki buriya abantu benshi bakunda kugira mistake ikomeye cyane nuzumva za cyamunara zivuze ubu hanze ariko buriya cyamunara nta kibitera cyane hanini mwebwe nta bari bahagera ntabwo byabura zireze cyane cyamunara byo zimeze nabi zimeze nk'amatangazo yo kubika bihora bisimburana bivuze ngo rero nabyo bikunda kubiterwa n'iki kibazo ugasanga wenda nk'umuntu yatse amafaranga muri banki agiye gukora umushinga runaka ni urugero agiye kubaka amazu nk'imidugudu ni urugero kandi amafaranga ya banki ajya abika amafaranga menshi kandi akunguka ku kwezi bivuze ngo ya mafaranga iyo ugiye kuyubakamo izo nzu nta nubwo uratekereza ko wenda aho hantu ugiye kubaka
ntiwagira n'ubushake bwo kubanza kubaza aho hantu hazaba ahantu imiturire yahagaze ite ese bazahorora ihene cyangwa se abakodesha baha inzu bazishyurwa zite umenye aho hantu mbere yo gukora ubwo bucuruzi bw'amazu ubanza umenye aho hantu nta nyigo wahakoreye nta nyigo wabanje kuhakorera ubanza umenye ibyaho kandi buriya no gufata inguzanyo buriya abantu benshi bajya babyibeshyaho cyane usanga umuntu afashe kredi fatoye miliyoni 800 akiyubaka nk'amazu runaka agera kuri 20 n'urugero yamara kuyubaka ahagaze miliyoni 600 noneho ugasanga yamara kuba yabona ayo mafaranga none ntajye kuyubaka yamaze ahubwo atangiye guca ku ruhande yikora utundi tuntu bamubwiye ko ikamyo yarimo iva mu Mombasa yaguye y'amafaranga ntabwo yateganyije ibintu by'ingendo kujya kuzahura amafaranga muri Mombasa nayo hose amafaranga muri ya miliyoni 800 ukuyemo miliyoni 200 no kugira ngo urinde kamyo yaguye mu Mombasa kandi wenda iyo kamyo uburyo wabikoze wabitanze n'ingwate muri banki ni ingwate ivuga ati anytime binaniwe kwishyura nishobora gusova ukaba washabasha kwishyura noneho ugasanga ya mafaranga yasajyana ku ikamyo asigaye mu 600 yakora imishinga y'amazu nuko byagenda kose ntabwo wakwishyuriye uba wahombye ubundi kuko amafaranga yose urimo yajyana mu mishinga itari hari abantu benshi bagiye bahomba nk'ibyo bavugaga ugasanga umuntu rwose yubatse umudugudu w'amazu nka 80 kugira ngo amafaranga yavanye abenshi batinya muri banki urumva ariko ugasanga banki bahora baguruka rimwe na rimwe nta nubwo bemerewe no guhunga kuko ntabwo nta hantu ushobora kunyura inzu zajemo imiswa n'imbeba n'ibiki byose basigaye habyagiramo inka abashumba birirwamo abantu birirwa bava hirya no hino usanga barashyizeho ikibati batekeyemo baje gupagasa kubera iki byarakunaniye ibyo ndabihuza n'ibintu byize kumvaho ariko nabonye ari ibintu bitangaje wenda kuri bamwe bishobora kuba byabafasha hari ahantu ngiye kujya muri banki gukena aka credit barambwira ati ninza n'umushinga ikintu nanjye ndababwira ntabwo ati umushinga ubona uzunguka nabaje umukozi wa banki nabwo ati se ushingiye uvuga ko utazunguka wenda renga utazunguka nabwo ati rero kadutandukanye ubwo wari wabonanye na agent de credit na agent de credit nawe ndamubwira ati se wabwa nko kuzunguka kandi ugiye kubukora n'iki wowe ubonye aka kanya nge nawe izi imyaka myinshi umutekerezaho ndara amajoro hari abajyanama benshi twahuye nabo uretse n'abajyanama benshi umujyanama wambaye ukomeye n'iki ubwo nige uzayishyura yewe uzayishyura nta wundi muntu uzayishyura nakoze ubusesenguzi nsanga ko amafaranga nzayishyura uzayishyura ute nabwo ati nge mfite ibikorwa ku ruhande ndimo ndakora bisanzwe byinjiza amafaranga ariko nawe ni uburyo kugira ngo nagure umushinga ntabwo ati nyamara ntabwo uzayishyura uzi ko namusubije ntabwo ati se abantu baka credit muri banki bakabambura se cyangwa mukabita babihema bangana iki baba bamurikiye imishinga mubona ko yakunguka ntabwo ati ikintu ugomba kumenya ni kimwe ubuzima tubamo ni imibare kandi imibare umuntu akora imibare yose umuntu abonesha amaso ku buryo bworoshye iyo mibare isa n'isa yahomba icyo ugomba kumenya ni kimwe ibintu byose umuntu atabonesha amaso ku buryo bworoshye ibintu bitabonwa amaso bitabonwa na buri wese biboneka bigoranye nabwo bibonwa n'umuntu uwo mushinga ushobora kuba wakunguka amafaranga menshi niba wenda barakubwiye ngo ujye ubanza usuzume imishinga y'abantu ariko icyo ugomba kumenya ni kimwe werebe ingwate umuntu akuzaniye unarebe n'umushinga akuzaniye ubushyire balance reka nta balance uyashyire muri arishive uyibike mu yindi mishinga kuko umushinga ni urugero rworoshye ntabwo ati imishinga y'ingurube hano mu Rwanda twitangiye vuba imishinga y'ingurube imishinga y'inkoko ni imishinga dutangiye vuba hano mu Rwanda nawe mubajetse ubu umaze imyaka ingahe yorora ubu ushobora gusanga umuntu woroye inka adakennye kurusha uworoye inkoko cyangwa ingurube arambwira ati iyo mishinga birumvikana ngo abantu bose ngo
imishinga iburese ni ibintu byakumvikana umuntu se navuga ati nk'ubu ngiye nkubwiye ko ngiye korora inuma kumva ko umushinga mu Rwanda nta hantu borora inuma iyo mishinga itabaho ushobora kumpakanya nk'abantu umushinga ntabwo ubaho kuko imishinga ntabwo isanzwe tuyizi kandi wowe hari wabikoreye inuza yabikoreye inyigo ndabyigaho neza njya mu mahanga nsobanukirwa iby'inuma wenda ngiye isoko ryanjye ndifite mu mahanga ariko ndifite mu Rwanda wenda inuma yanjye nzayigurisha 8 by'amanyarwanda kandi iyo numa irororoka mu gihe kingana gutya na gutya ibi ni ibintu nabanje gukora ibizami ibi ni ibintu wize uzi ugasanga abantu benshi ntabwo iyo ugiye mu kintu ukizi neza udapacapaca ugikora neza bikora neza unatanga serivisi yacyo neza cyane ku buryo n'abantu babikeneye babibonera ku gihe nibyo twavugaga rero rwose umva mujye mukora ibintu mwizeho neza mwabonye mwamenye mwakoreyeho ubushakashatsi kuko amafaranga ni ikintu gikaze amafaranga ushobora gufata amafaranga miliyoni 10 ubu ngubu ukaba uyafite abantu bakubara nk'umuntu ukaze cyane unubashywe muri karitsiye ariko nyuma y'igihe gito cyane bayakoresha nabi abana bakajya bagucaho wambaye ikabutura icitse mu kibuga cyangwa ipantaro ugasanga abantu bose abantu batangira kubwita amazina ikintu gituma umuntu udukurikiye bakubaha ntugire ngo kukubaha ni ikindi ntabwo ari ukuri mwiza cyane cyangwa se ukora ibyiza kurusha abandi amafaranga atanga icyubahiro cyane tujye tubyemera tujye tubivuga iyo umuntu afite amafaranga arubahwa usanga abantu babyukira baza kugufasha hari n'abo ngo babyinira cyane byaro barahaba pe rwose umuntu akaba ari umukire abantu bakabyukirayo bakamenya ko abana b'uwo muntu babyutse bafite ingonera bakabakarabya atarabakoze bati kanaka ntabwo yakarabye mu maso reka tumukarabye kugira ngo baze kubona iki akazi iyo umuntu akize baraza wakena bakagenda niyo mpamvu impamvu tuba tuvuga ku amafaranga ni ikintu gikaze cyane rwose ntimukafate amafaranga kugira umuntu ukomeye akuriza inzego ntuzafate umuntu nta kintu azi ngo umushyire mu bintu byawe kuko impamvu yaje n'impamvu yaje kugukorera ntajya ahandi ni uko wageze kuri ubwo bushobozi bwo kugira amafaranga cyane rwose twaboneraho kubashimira abadukurikiye abatarakora subscribe bagakora subscribe hasi bagatanga ibitekerezo bagakora like ibyo byose ni ibitugaragariza ko dukurikiwe cyane rwose kandi murakoze cyane